iyi nkuru itarasaza cyangwa se ravuga ko ikiri nshya ni yavuye muri 155 AM nkuko bamwe bahoze babikurikira ku mbuga nkoranyambaga ku isi saa kumi nibwo nabonye iyi foto igiye cyangwa se amashusho agiye ahagaragara ni amashusho arimo abarimo abahanzi batandukanye bari muri 155 AM maze kwibona ko dukurikiye kuri YouTube na video maze kuyibona ko byari bimeze ni video y'iminota mike igaragaza abahanzi ko ari batatu n'aba producer babiri ngo ndavuga Element nubwo Element ari umuhanzi akaba ari umuproducer ndetse n'undi umuproducer mushya batweretse nduze kubabwira izina rye ndetse ni video isa n'itangira berekana byinshi berekana intandaro cyangwa se uko umuziki uvuguru cyangwa se modern music uko yaje kugera igeze aho igeze ubu ngubu buravuga bati kuva umuziki waje berekanamo orchestra impara kugeza ubu ngubu buravuga bati aho ibintu byatangiriye kugeza n'ubu ngubu ariko muri 155 AM hari ibyo tubafitiye tubaberekana Bruce Melody berekana Roscana berekana Kenny Soul ndetse bijya naho berekana Element nk'umuproducer nyine bafite arimo gutunganya amajwi ndetse haza n'umuproducer mushya bafite witwa Compressor ha pundi iti video yibonye gute urumva kubera nari nsanzwe nzira mu producer ntabwo nabifashe nk'amakuru kuri jyewe kuko naramusuye turanaganira urubuka ko ari njye wabibrekinze ntabwo nabifashe nk'ibintu kuri jye si amakuru ahubwo amakuru azabaho kumenya imikorere ntegereje kumenya imikorere muri 155 AM ndetse n'amasezerano nibyo bazemeranya gukora noneho nkanamenya ahazaza ha Element kuko buriya gihari cyo nuko uriya producer adagomba kuba biragoye cyane ko azabanyika na Element kandi nababwiye ko Element amasezerano yanze gusinya amasezerano ya kabiri bivuga ngo uriya ni ugomba kujya ku ibere rya 155 AM na album ya Melody afite indirimbo ze ya album ya Make Kayihura ura mu compressor afite indirimbo ze video giye ku giti cyanjye ntabwo nafashe nk'amakuru narabibabwiye producer urimo mushye ko yitwa twarabifuze banakurikira isibo barabyumvise turajya mu byinshi cyane igihari ntegeje kumenya nyuma y'uko Element najya mu Bwongereza bazagaruka niyo nkuru kuri njye naho biriya byose bifatanya amakuru ariko bamwerekanye nk'umuproducer bafite cyane ko muri video berekana ko arimo gutunganya amajwi nyine aribyo arimo gukora hariya muri iyi record rap bafite njyeho urumva nari nsanzwe nzi ko akora nari mbizi urumva ntabwo nka video mfata nk'amakuru cyangwa mfata nk'amakuru ni Element nyuma yo kuva mu Bwongereza ariko kuba bamwerekanye bivuze ko akirimo inde Element kwa mwirikanye muri na video bivuze ko akikorana kontara hari umuntu ambwiye ngo arimo gafite abandi masezerano ngamufata nk'umuhanzi apa n'umproducer oya naga ni ndo yihubwiye n'amakuru kuri ku muhanda Element ikintu kimwe gihari cyo nuko possibility hari nuko nagenda ashobora kuba atazagaruka naho ibyo ndi byo biragoye cyane ntabwo yaba arimo nk'umuhanzi agomba kuba nka producer ahubwo abikora uwakora ubuhanzi nka faveri kuko contract ye ni main producer wa 155 AM ubwo rero ibindi bindi abikora nk'imiyaga bashyizemo ariko njye ntegereje kumenya nyuma y'urugendo rwo mu Bwongereza niho nzamenya ahazaza ari muri 155 AM nk'umuproducer ubuhanzi abukora ari inyongera so aramutse agiye mu Bwongereza si kuki utakiza akatagaruka impamvu ni eshatu impamvu ya mbere ni uko atarashyira amakono ku masezerano y'umwaka wa kabiri muri 1.25A cya kabiri ni uko adafite studio yiwe yasetinze tuvuge ngo wenda nk'uko Prince Kizzy afite studio mu Kagarama Kicukiro ntabwo navuga mudugudu n'akagari n'iki ariko irahari irasetinze we nta hantu arasetinga studio icyo ni icya kabiri icya gatatu aza basanzwe yo mugenzi Made Beat ushobora kumwakira bagakomezanya production nuko na Made Beat atungana production yari kandi cyanyuma coach Gahinda niwe wafashe Made Beat kujya mu Bwongereza biranoshye cyane nyine ko n'ubundi byamwe byose amafaranga ko mwishingira Gahinda yakwishingira Element akamuna visa ubundi yagenda kwa heri izo mpamvu nizo nshingiraho giyeho ariko kuvuga ko atarongeye amasezerano ntabwo byatuma agenda ashobora no gufungura studio ye wenda nkuko ashobora afitiye nisa azayisungura ryari ziri kurifunga ni ibintu bikomeye si mu cyambi cyo kuba yayibona studio iratekerezwa venki kandi ni projet cya kabiri ni studio ntabwo ari ikintu byuka ngo ugifungure kubera ko ubikeneye sound card ikeneye imashini ikeneye piano ikeneye inzu ikeneye ibikeneye ibintu bitari munsi ya miliyoni 50 studio y'umuntu uri kuri nimero uri muri mu baproducer bameze neza mu gihugu sinavuga ko ari nimero ya mbere kuko ntago hari benshi bahari bamurusha ubuhanga n'ibigwi ba Mastora ba Pastor P ba Bob Pro n'abandi benshi cyane dufite ba Crema na producer bakuru kandi ba band producer banikora n'abandi rero producer uri gukura n'abahanzi bameze na mu gihugu ntabwo yajya gutanya ku studio ko mu gitanda ko munsi y'uburiri
agomba kuba afite studio umuntu aparika imodoka yakuramo highlight studio wajya mu gacuringa mukabona ko iri proud kandi nta yihari rero ntabwo byuka mu gitondo gukora studio rwose bisaba nyine imyiteguro ihambaye okay uko niko pundi tubona ubwo rero kutubwira uko ubyumva cyangwa se icyo bitekerezaho gusa sine agira mu cyagiye gukora mu bwongereza sine bino ko nago nemera ko yayagira yakomeza gukora nkuko yakoraga kuko gukorera hari ya element yakorera aba uriya yakorera ubwongereza ukuntu bumeze bubamo abanya Nigeria benshi bukabamo abantu bo muri western benshi cyane kandi badafite access yo ku accessing a producer muri Nigeria na producer mu bwongereza bataba access ahubwo bakenera arabo sigeza gukorera nabo element afite network cyane kuko ukako ari wakoreye wa muhanzi wo mu Portugal ndirimbo ni yambye mu Burayi yego afite networking yo muri Nigeria afite networking yo muri Nigeria afite networking afite network yo kuba mu yabari mu bihugu by'i Burayi yakura diaspora yo muri western yifashishije bari abahanzi ba za Portugal yakoreye akanifashisha network ya Nigeria akifashana na muri Cape Verde akanifashisha network ya hano ya 155 AM bivuga ngo none se made beat wari umva hita akora kuva yagenda ariko atunzwe na production ya hariya nyine ahangaho no gukora ariko nitumubone ntabwo ari ngombwa ko giye yaje gushaka imitungo cyangwa se kubiba imutunga ntabwo ari ngombwa ko mumubona kugera ko mufite benshi mwabonye bitagize cyo bimara ubakigurwa n'ubuzima ikene nuko muramura amafaranga naka abari safe mu buzima bwe nicyo cyambire mu buzima ntagara kuvuga ngo umuntu yakubonye kuko kukubona none se nago mugani umugore n'umugore wango nyereka ndebe yarangira kwereka ati bumba nabonye none se ntaba gusetse nese urashaka ko nawe abantu babo gutyo bamamara ariko bavicwe n'inzara oya ntabwo ari byo bikenewe igikenewe nuko umuntu akore igicira akaba arahana ari safe anytime yaza akaba yagura kadastri Kigali ya nyina akaba ubuzima buhambaye ibyo kuvuga rero ntabwo ari wangu umuntu muramubona se yoma ari cyo mwabonye byamaze iki production yari abayikurira abantu bo muri za Nigeria abantu biteye imbere n'abazungu bahari badafite ubushobozi kuko production mu Burayi irahenda nigeze kubaza umuhanzi wo mu Budage arambira ngo indirimbo audio ni 300 by'idolari 300 miliyoni hafi hano 1500 zirenga urumva ufashe 300 ukabona abantu batanu mu kwezi 1500 by'idolari ntabwo ari amafaranga make kubera ko hano indirimbo ni 500 400 na 300 kera karabaye waca menshi ukabona 700 none se ugwaza abona abantu 10 mu kwezi kugira ngo 1,700,000 byabigoye nahise nkumvisha ko bitandukanye cyane kandi cyambere n'amafaranga ntabwo icyambere ngo umuntu muramubona se bikamara iki mu gifu ajya miki icyo bye ni kimutunze cyangwa kimugira ku gifu nese made bitwari cyo bafite ntacho none se wowe yasize haraho bahuriye abo yasize mu rwaga sa bahuriye gute kuki ubushobozi kubushobozi ntabwo n'usubwo ngo utuzusoza amaze kugezaho none se abo yasize bafite ubushobozi bwo kubona viza yo kujya mu bwongereza ni bangahe helimenti se ntabifite wambonera nk'icumi icumi ntabwo bagira ariko siyivuze nawe arahari wese araba ufite atifashishije Garomba. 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 Urumva byibuze hari icyo afite agenderaho. Igiki. Afite ibyo yakoze. Hariya muri ambasade werekana imiziki wakoze. Werekana hiti. Oya ntabwo werekana hiti. Nose gahere ni wowe umufatira pasiporo. Ni wowe ukwishingiye. Hari icyo bita umwishingizi wawe. None ntabwo ushaka wagiye. Nose kugira ngo utebye yawe umubaza. Aza n'abantu zibatse viza zo kujya muri Rwanda bakavuga ko zaza mu kwa gatandatu nazo basuza mu kwa gatandatu ndetse ubwo abantu barishimye none se ugiye Afurika ko yabagiye kuyikorera none se yaba aciye network yo mu Rwanda yayikuraho yaba ari hose kuko yaba yiciye ni nabwo yaba ari safe byo guproducinga none ameze neza ubu ngubu hariya urumva igakorera umuntu muri kumwe nibwo byoroha cyane inaha mubona abantu bagenda mukajya barishimye ariko hagiye abantu bagendana ibikomere ibikomere akagenda yarashize yarashize kubera iki yarashize amarwa n'iki ngabe ba piano aracyahabwa akazi piano se the groove man baracyamuha akazi cyangwa ntabwo bakimuha yarakabuze Dick Password yasinyishije piano the groove man muri studio nshya none se piano yakaba yagisinyishwa yakagombye kuba sinyije ahubwo none se kuragira ngo nawe mwe tuzasaza yahuye nibibazo turabizi ibyo twabivuze ibibazo yahuye nabyo none se undi nibeto undi se eh wewe no se wewe nawe ibazo aragira sawa nari tuzagira bro ushaka kubagirira nge nawe bana
gusa nyine bo yatumurikiye afroga ko niho azayikorera hariye biba byiza gukora n'umuntu muri kumwe ntagaza akorera abanyarwanda kandi batari kumwe wenda yibira iyo njiye umwongereza Venke hano hano agiye akagaruka agakora ahangaho irebye nawe urahasuzugurikira kandi warahambariye nkanda irangira uhambariye incocera wajya kuri stage bati gitana imbere naga elementara warateraga bagakoma amashyi at you give and you get yeah ano zikinya kitani hagize ko uhamagara ni wanyu ntwakwitabe Echa. Kigato ro duhombe. Ati badupiriye usagenda wakirumboye. Na uzimvuna nyamba ari kuvuga ngo ngagitangira kujya muri filime iwabo mu kecyu baramubwiraga ngo mukobwa wawe ananiranye. Ubu ngo nagusongera kumubona, kumufatisha bizagorana. Ese byo agiye mu ni biki ushatse wamugarura. None ubu ngubu. Basigaye bazakamubwira ngo eh ko turi mama wa nyamba. Eh ngo turi wa mu kecyu wa nyamba. Ngo eh ngo mazwe umustari nawe. Hano hano ko bigenda. Utangira abantu bavuga ngo umbazi bikarangira abantu bavuga ati dore runaka byarakunze noneho nyuma yo gukunda ukuntu bigenda hari igihe birangira ntabi cyangwa se bikarangira ufashe neza ufite mind ubwo abantu baza mukagira uburyo bwo gukora bufatika bw'ahazaza nizo nzira eshatu gukunda kuraburiza bikanga nyine bikanga no gutangira batabyumva ni inzira eshatu nyine utangira ntabwo rega nta muntu watangiye babyumva naza nyakubeshya abenshi batangiye batabyumva pe bikagiramo hagati bigakunda noneho rero kugira ngo bizakunde bwa nyuma hari igihe usuzuguka cyase bigakunda warwara bakakusanya utuntu two kurimo mona na za GoFundMe kandi byari byarakunze aho niho tubonera ko kuba wakwigira iranda ariyo mahitamo meza ashoboka ugatangira gusaba ngo mugure champagne GoFund mugure champagne bane natunze muri covid none se warabagurizaga barungutse ati kuki naje mukamutse kugura champagne none se ikibazo mfite barungutse na amafaranga bashyize ahantu muri konti libroke yunguka ku mwaka ku buryo hari urwunguko rwagiyeho cyangwa ni ihene baguraga ubuzabyaye eshanu bakabashobora kuzigurisha bakabona amafaranga kandi ubwo akubwira ngo ese nimba naraguze irindazi nkari ryari ryungutse irindi bakubwira ko niba yarabafashije nange mugomba kumwibuka ya neza yari win win situation cyane niba ubona kuremeye nawe ugomba kumwibuka erega ah none se yakuremeye ntugira aho uva naho ugere wamwibuka gute nta kintu ufite ahubwo we kuki yari ameze nzuba akaba ameze nabi byagenze gute nkari giye byanga eh ani ni hisi kwerekira nyine ko ari igihuzima bwa kandi bwe ndari bwe ni kwanga nka vuba ntago ari nyoko isi konteje wa nka vuba okay ubwo nuko bimeze tukiri muri update ari akantu ngiye kohereza kuri YouTube baze kugashyiraho gusa muri 155 yunyi na wazebo na Bruce Melody andika avuga ko nyine ngo agiye gukora ibikorwa bituma Afrika imenya ko nyine umuziki wo muri Afrika nyine cyangwa se u Rwanda rufite umuziki African music igomba kuba icon y'umuziki wa Afrika bazakoshoboye buryo nabaye muri inzu yabashyizemo gakondo cyane ese kuba nabanye bandi bya Karindazi kwiba Karindazi birabujijwe kuki muri kujya muri radio se kurira muri radio nago byemewe amategeko abahe amategeko nayashyizweho ubwo se nguye hasi nibyo byemewe nzari nsinze hano ubwishwa hasi ni iki nisari dore dore impamvu bigoye cyane mu Rwanda ko abana ari kuri YouTube baturebe na iyo video namaze kwishyiraho bayikurikirana ikamweneka impamvu eshanu zituma umuziki w'u Rwanda udashobora kwigaragaza ku Rwanda rwa Afurika iyo mvuga kwigaragaza ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu yakoze akarimbo karakunda kuko Roberto Nuwahe ya Zambia yakoze amarura byagenze gute ibyo byagenze gute zigenda byabaye mega hit muri Afurika hose yes. Nyuma yaho byatanze iki twaramubuze so ni ukuvuga iyo igihugu kidafite abahanzi bafite same vision badafite goals badafite ambition badafite icyerekezo kimwe hari undi mwanzo muri Zambia uzi ugiye kora wawe usibye ko kubamya ntacyo byamarira ujya nyine abahanzi ubundi uri tuvuze kuba ko nawe koze hit kaba hit nini muri Afrika nyine hari kuba harabonetse abandi tukabamenya igihugu kugira kigire umuziki wipozisiona ku ruhando rwa karere ku ruhando rwa Afrika iyo nza Afrika nibwo ugira ku bantu mpuzamahanga ni ibintu bitanu icyambere haba hari abapioniers biyonjyana bameze nk'abasazi batikunda biyanga abo ni ba Ferakuti muri Nigeria abo ngabo ni ba Tupac muri Amerika ba B.I.G Notorious ni ba Michael Jackson ni ba Bob Marley muri za Jamaica abo bahanzi
muremiro ya urasanga yari imibereho imeze nk'idashoboka ari abahanzi batikundaga bari barakunze isi n'umuziki muri Kongo niko bimeze tugaruka inahanga mu Rwanda icyambere nicyo ngicyo kuba hari abantu babaye ba pioneers batitekezo batekereza ku muziki n'ahazaza hawe cyakabiri ni politics na system y'igihugu y'umuziki ishingiye ku buryo umuziki wacyo mu system mu ma institutions hari abayobozi none hakabaho uburyo bwo gukurura aba investors muri ya rwa rwego rw'umuziki ku buryo buri kantu kose k'igihugu hiyongeramo akantu kitwa umuziki nimbari aru Africa Leadership University yagira graduation ukazana pat ranking yabigiye gutangira ukazana umuhanzi niba ari kukivukaza na ba Mr Easy niba ugiye mu society indege ugavuga ngo tudiringe abahanzi bacu indirimbo zabo zari zo zumvikana gusa ibyo ntacyo rivuze gufasha ikintu mbona icyo ni cyakabiri okay icyagatatu nuko habaho guhererekanya muziki kubiragano twebwe ntago bihari umuntu ubu ngubu Medi de Beni ba Miss Jojo tafuge ngisi bisumizi byaraje birakubita bamwe bagenda nka nyomberi barambuje kunywa ji naji nayo ntago yemewe urumva abandi bahanzi baraza ari kwiranja baca mu nzira zatangijwe n'abandi kandi bayatangije barahari ntibashaje kuko umuntu ufite imyaka 34 ntabwo ari retired mu muziki ahubwo ageze cyo ko ya producing kuko kano kanya dufite Jose Chameleone ni myaka 26 mu muziki agiye gukora igitaramo azajya gukora igitaramo kimwe mu mwaka kwinjiza amafaranga make cyane ku 300,000 tiki ya miliyoni irimo namara kugikora azahita ajya mu matuwa ka miliyoni benshi bariho mu Rwanda ubu ngubu bakuze bamwumva aracyari ntawe yagiye aracyari hit bitandukanye na ba Jose ba Miss Jojo ba Rafiki bitandukanye n'aba legend bacu abantu bagize icyo bakora muziki wacu ubu ngubu twebwe mu kibuga bakireba nyine nk'abafana ntago bakirimo bakitinga nk'abactors principal nk'abacteri principal cyangwa abantu afite mu muziki bisaba ko hari abantu bagize kwihambira ku muziki nibuna myaka nka 30 decade eshatu cyangwa se decennie 3 decennie decennie eshatu bivuga ngo bihugu byose ndimo ndakubwira ntago uzasanga ibyo bintu bihari icya kane nuko haba hari itangazamakuru ryumva neza politiki y'umuziki kwandu mpuzamahanga ugasanga ari ibinyamakuru byandika mu ndimi amahanga ari gucuruza ni icyongereza n'ugiye n'ugasanga Nigeria ni icyongereza kiguha makuru South Africa ni icyongereza Kenya ni icyongereza Uganda ni icyongereza Hollywood ni icyongereza Burayi ni icyongereza n'igifaransa twe ubwo bugu vuga bwa Zambia uzasanga bavuga ibirimi byabo zazima ibirimi byabo uzasanga bavuga ibirimi nko kwavuga ikinyarwanda zandi migakondo rwose n'abantu n'abazivukimo adashaka kubyumva bigoye kumenya ubunga rona kono 155 am ya muri umuproducer twa compressor ndira nkumenyeshe ko ari muri Wasafi yamuritse uribuka Wasafi isinyisha zusho isi yose yari ibimenye siko byagenze twebwe iyi ngi y'inzu yari imwe tudomo turi 25 a na ma tuvugisha mu Burundi barabizi of course hari uwo mwavuganya ngo yuko abize bari mu bakurikira gutse hari inkuru wabonye banditse hari ibiganiro abonye bakora kuri Facebook abonye babishyiraho Tanzania abonye babivuga ubu ngubu ntabwo birasohoka Uganda abonye babikora ubu ngubu ntabwo birasohoka Kenya abonye babize ntabwo birasohoka Nigeria ntabwo no ntabwo igihari nshaka kukubwira habaho itangazamakuru rikora mu buryo bw'umurabyo ku buryo rijyana amakuru akagera ahantu na banyirayo batari bazi twebwe ntago bihari turimo turakora ISIBO radari ariko umuntu uri Abidjan ntabwo azamye imyidagaduro yo mu Rwanda nta nese yamenya gute ariko wowe kubera bana boy na tukana na whisky dure menya kuko biri mu cyongereza ntabwo biri muri Yoruba nasubisha kuvuga ko media dufite mu Rwanda zitazikoresha icyongereza cyane ariyo mpamvu cyangwa zitakora imyidagaduro mu cyongereza ariyo mpamvu ibyo bintu bitagerayo none subukano kanyu ushaka kumenya makuru yo muri 155 am ibigano byose turi gukora mu cy'ikinyarwanda none se umuntu uri mu bwongereza ushaka kumenya muri kano karere amakuru atrending arayakurahe harabaho se google translation ashaka kumenya makuru yari muri ako karere aramenya yo muri Uganda kwa bamayanja amenya yo muri Tanzania ku cy'ikinyarwanda nta binyamakuru dufite byandika mu cyongereza ntabwo bikora showbiz bakora ya show busy umuntu wese yabonye none se kiriya gihari nsabonye ko babibutse kwandika kuri kwizunda se nko kuyuje bikarena nese ni raporo batangaga
bakabe baramwanitse cyo mu muziki bakamwanika ari gute wikiramo umuntu akazamenye raporo batangaga nyine bayihandise nta ukeneye kwimena umuntu atabibonye ko ushyongereza urumva rero ndimo ndakumvisha ko none sa kanya temuzi album ye haranita ari kwandikwaho aho ese album ya Bruce Melody kwandikwa nandi mu cyongereza okay icyo ni kimwe rugaragaje no kuvuga itangaza makuru ntabwo ari ubuke ntabihari none se bari abakora icyo baraba naba showbiz kare amakuru ya politike y'amatiko no se na showbiz bajya badika showbiz bandika idafite umumaro kwandika kwavuga ngo Sherry Silver Foundation ngo batanze ibi ntabwo waragiye ngo uje gukora Sherry Silver ni muntu ki none so akanye wari wabona wari wabona bandika umubyinyi karyuri wikanaze ibyo ari bihari karyuri buragiye muri za America Got Talent British Got Talent bamwandika so ibyo ntacyo babimaze iyo ni raporo uri gutanga Venker wa kansinye kujya gukora muri CBC cyangwa ukajya gukora muri Good Morning America bakwandika kuki se batarakwandika none twa tubifite ibyo ngibyo kuki batarakwandika niko ntageraho ngaho ntabwo ntabwo itangazamakuru riza nka police yo muri filime none itangazamakuru ntabwo ari police yo muri filime nubanga impanuka n'imbibaye umuntu akagwa hasi police iraza babarane noneho wowe niba ufite asiranse ukomeze umuntu warwaye bamukuzanira ambulance ajye kwa muganga ariko police ikora neza aho hantu haba hari feruje nkuko dusite mu mihanda mu Rwanda akaba hari zebra crossing irita mu cyuzi ntagira ari se ni cyuzi bari kwandika ngo ambulance yagiye kuza mu rwaye cyangwa ni ukuvuga ngo kano kanya icyo kinyamakuru cyakabaye kikudokumenta we venke kikerekana potensi nta potensi ufite ufite potensi ntazo ufite ibyo ngibyo urimo kuvuga goretse nta potensi ufite yego ntago ibyo ngibyo uri kuvuga oya ufite potensi ntazo yari uko usirahari kubera iki badashobora kugufata ngo bakwa prifting bakwerekane nk'umunyamakuru uri promising journalist muri showbiz ndero ko batabibona aka ntago nyine ntago bahari umuntu abone ikintu kuko ahari ntabahari barahari n'uzi nabyo bakoze so nuko uvuga ngo Bruce Melody 155 abahanzi abakizo ndasingwa kwandika kizo ndasingwa kuri jare na nta kintu bibiri bumare kuko yaje byarangiye biramariki birakimara bari hanze y'urwanda bakoresha icyongereza cyo muri kinyarwanda barabiri bari bayibonye twa twabyanditse kuri za twitter zacu za instagram zacu twa twabikoze mu biganiro byose mu cyongereza none se bose basoma twitter yawe cyangwa yakanaka hariya biriya ni nkukuza nka police yo muri filime guhunga umuntu yapfuye yakoze impanuka ntakintu biri buze kumara ngo twajyana aka kanya twa dufite ibiganiro by'icyongereza mu Rwanda bifatika simvuga ko bidari niwe ntacyo bimaze kuko bihari bidari ntacyo bimaze nta musoro wabyo dufite rero yaba twa dufite itangazamakuru rifite ibiganiro byo mu cyongereza ricuruza rigera kure rikurikirwa nibura umuntu yazajya abyuka vuga ngo ariko se mu Rwanda what's going on hari iki mu myidagaduro okay producer compressor yabonetse Bruce mudafite album The Ben yakoze ubukwe Venker yatangiye akazi ku isibo ni promising young journalist okay Dr. Sabi ni promising young comedian ntabwo bategereza ko azapfa ngo outstanding comedian ngo has dead ibyo se bimaze iki abantu babimenye ko yapfuye neza gihari bataramenye ko yari umu comedian mwiza rero ibyo bintu byose mu bwiko ari bitanu uko ari bitanu nibidakosoka umuhanzi umwe azajya agenda kuri kurabo agenese none se za bunny boys ntizakuze kurabona bayanya none se byatanze iki no kota ikota agiye kwandikisha ngo umwe turi mu gihugu gifite itangazamakuru rikora mu buryo bumwe none kandi riri hasi ibyo myidagaduro ibyo uvuze niba batabikora abahanzi ntabwo ibyo tangazamakuru ryazamura urwego rw'imyidagaduro ku isi kuko aka kanya bayisheje amokre barimo barandikwa kuri za Vogue inahanga hase bari barabahaye agaciro barakabaha tukora inkuru z'ikinyarwanda none se nyine nubwo yatwa dufite basi ni buri nyoko nka bitatu bikora buri munsi mu cyongereza ibintu byose mu ruta byakunda n'abashoramari baza ariko se urajya gushora imari mu gihugu utazi ko kinagira imyidagaduro none se nibyo byamakuru bidakora abahanzi bo babyikore ntabwo arizo nshingano zabo abashoramari se bamaze iki none reka ko bigera kure kurusha indirimbo zabo none se abashoramari bamaze iki naho babikore nyine ibyo ni inshingano z'abashoramari ntabwo ari inshingano z'umuhanzi niba umushoramari atabibona wowe wabimweretse umuhanzi arakora ibimureba raporisinga imiziki akoreka ko afite promising career nawe uvuge ngo ariko se aka kanya niba uzi agaciro k'ibyo bintu wowe wabimweretse tumaze igihe mu nkuru za zuru ya mukobwa nta nkuru nta hantu uzabibona biri none se si umukobwa wari ugiye gukubagana
Naje gushaka umukobwa uvuze ndemo uravuga. None se amubonye. Okay, ndamwumvise. Ibyo bintu bitanu byose ngubwira n'ibyo bizatuma ibi bintu tuvuga ngo tujye kwerekana ko afroga venke. Habayeho choga style yageze. Yageze. Yagarukiye muri Tanzania, yagarukiye muri Tanzania. Kinya trap yageze. Kinya trap ya cha. Nahiragera. Uretse kubiri mu Rwanda ariko nahandi ndayibona. Drill ibayishe Kevin irangira na bita gute? Trapish. Trapish yageze. Cha nayo yimvira cyari Kigali. So, ndi yitwa uretse kubona ishi yagize gina kujya kuri za lite za sport za audio magnetic. Indanga yageze. Indanga yo ikwisibo. Okay. Indi yitwa ni ibyo bintu byose nkubwira, ibyo byose nkubwira. Ya indi yo producer yitwa gute? Uri ya logic. Logic yitwa Akondo. Akondo. Kondo. Kondo yo. Okay. Ikondo. Mhm. Iva ku Kondo. Ubwo nayo nago turayibona. Tuza urumva ibyo nkubwiye bitanu bidakunda tuzahe tubaho dukora amakuru y'indagarukira hano nyine kicukiro mu gatenga nyina kugira ngagarukira hanga izo media nyine bazubatse niba 155 yemivuga ati tujye kushira ibintu byacu hanga abo babyibakiye niba wenda abanyamakuru batabikora cyangwa izo media zidahari ntekereza ko batabizi na erega naga bashobora muri bafite ibintu byose mba nkubwira nge siko ari impano yabimpaye none se mbari kuba ku ruganda n'ibintu bisore nyine hari ibintu bihari byinshi ni umugisha w'Imana ariko naga ari ibintu ni utajya mu ishuri hari ibyo ubanza gusoma kavuga tukihugura kuri ibintu n'umwanya gusoma warabufite aba buruzwa n'iki se bagomba kubushaka bagomba kubushaka banga cyane banga cyane n'imiya wajya mu bintu ntumenye abigenda gutse na cyangwa ukamenya briefing yabyo kugira ngo ufanze gushaka briefing yacu kuzikribye bintu aruvuze ibi bavuze bati tujye communicate cyangwa se Africa imenye kuri muziki w'u Rwanda hari ibi ngibi ntago byakunda mu gihe tudafite abantu barenze umwe bakora iyo njyana cyangwa se bahurizanya bakavuga ikintu cyo tugiye gukora cyangwa se tugiye guteza imbere nago element wegina azagikora ngagishobore nago melody wegina azagikora ngagishobore igihe udahari se bizakorwa n'abandi igihe utagihari se bizakorwa n'abandi nago undi package uri bisaba nyine abantu benshi niba fera kuti yaraje akakora iyo afrobeat ikaza guhinduka gahereza generation yose ikurikiyeho muri Nigeria bakaza kuyikora igahinduka afrobeat bongiyeho ace duva kunyina n'abantu abi cyigi eso muzuki wo rukukura za gusigira abandi bandi bazawukora niba rukukura wenyine si bizagenda gute ezo uvuze Rafiki Rafiki hari gitwize kuganira arambira ati ngafite ndabubaza nese igihe wakoraga umuziki wakoraga Chuka style hari umuntu yigeze uyihereza uvuga uti ngo byihuze igihe naba nahari azayikurikira cyangwa se azaba nsimbuye ahambwa iki kintu narabona igihe arabambye bimusanze yigeze gufasha ko nabo byaje kurangira badakomeje gukora iyo njyana niyo mpamvu nawe Rafiki nyine asigari wenyine yatari gukora nawe undi muntu wayikora kuri ubu ngubu kandi ari ikintu cyiza cya kintu cyiza iyo style yari nziza yari style yageze muri Tanzania ba Professor J barayikunda ariko ubu ngubu Rafiki ntabwo ahari izo ndirimbo zo wenda nubwo zishobora gukinwa ariko niwe wenyine ahuza amaboko urumva niba ikintu kidahererekanywa hagati ya generation ntabwo ishobora gukunda ubu ngubu dufite ba Ruti Joel ibyo bintu dufite wenda biri promising ugiye muri traditional music urabasanga ba Ruti Joel urasanga ibacyusa usanga n'abandi ba Anje na Pamela guci bose nyine bagenda baza ubona ko byo byo gutanga icyizere ibindi byo ubona ko bikiguranye tumwe turakora ibyo handi nyine haraza za EDM tuzikore haza Afrobeat tuzikore haza amapiano nyine tuzikore ko dukeneye gucuruza ariko ntacyo turimo kuremera generation izadukurikira mu muziki.